Wa YouTube channel, njyewe ukusanya bino biganiro nkanabibagezaho nitwa Igisigo Legacy, niyo mazina yanjye. Kandi mwibutsa kanda subscribe hasi aho ngaho kugira ngo tuzajye tubasha kubana, wibuke no gutera comment. Aba batipe se murabibuka? Uyu munsi tuzindukiye hano ngira ngo tuganire kuri bano batipe bambaraga imyenda y'imituku kuva mu 1995 kugeza mu 2013. Nimba uri Umunyarwanda umaze kugira nk'imyaka nka 22, waravutse nko mu 2000 cyangwa se mbere yaho, ndakeka utabayoberwa. Ariko nyuma y'uko uvuka mu 2000 gukomeza kuri iyo myaka yo hagati kugeza nyuma ya 2013, wenda ukaba waravutse 2014 cyangwa se 2015, 2016, 2017, biragoye ngo ube wibuka bano batipe b'imyenda y'imituku. Bano batipe b'imyenda y'imituku nashatse kuvuga, ushobora kwibaza ngo ni abaki? Ni abakora defense. Nawe nimba warabayeho mu 1995 kugeza mbere yo mu 1100 kugeza mu 2013, ukibona ino foto iri kuri screen yawe, urangije kumenya yuko ari abakora defense. Ese urabibukaho iki? Kora subscribe hasi aho ngaho, utere comment, ukande like kugira ngo tuzajye tubasha kubana. Umva kandi umva aka kantu: bano batipe b'imyenda y'imituku, iyo wibeshyaga ukanga kujya mu muganda bakaba bagutuma, ubundi bo bakujyanaga kuri burigade uri ku kiboko. Ibeshye se mwana wanjye wijyanira agahene ku isoko, maze nurangiza wange gusora cyangwa se gusora bisa n'ibigucika. Iki gihe baragukubita gukamera nk'ukubiswe kuzasangutswe kuri Yesu. Muvandimwe wanjye, ibeshye ukora ikosa ubatesha umutwe wirukanke, bo barakwirukankanaga, ntabwo bajyaga bacika intege mu buzima, barakwirukankanaga mpaka bagufashe bakakwizanira. Icyo gihe ibaza ukuntu wajyanwaga kuri burigade umeze. Icyo gihe warakubitwaga inkoni zikakunukaho. Rero muvandimwe wanjye, nimba waravutse mu 1995 kugeza mbere y'2013, byanga bikunda bano batipe mushobora kuba mwaracakiranye. Size ngizi barangije kuva ku buyobozi, ubu ngubu turimo turayoborwa igihugu cyacu n'abayobozi bitwa abadaso. Bano batipe bitwaga local defense ubu ngubu basimbuwe n'abadaso. Hari n'igihe ujya kumva nk'ubu ngubu nk'umukecuru ufashe nk'ifoto ye, uramubajije ati: "Bano batipe b'imyenda y'imituku bakoraga iki mu 1995 kugeza mu 2013?" Agahita akubwira ati: "Bano batipe b'imyenda y'imituku," ati: "ngenda byibuka, usibye yuko nibuka ukuntu babita, ntabwo nibukaga yuko babitaga abakuru defense." Ahubwo ukajya kumva nk'umuntu w'umukecuru wese akubwira ati: "Babitaga ibijumba by'umutuku cyangwa se imyenda y'imituku." Turabashuhuje mwebwe mwabaye abakuru defense, mwambaye kuri ino myenda y'imituku, mugaheka ku mbunda, mukarinda igihugu cyacu. Kandi nawe nimba barigeze kukubangamira, ndagusabye ngo bababarire, nabo ntabwo bari bo, byari ukubahiriza inshingano z'igihugu. Mugire umunsi mwiza, mugire umunsi mwiza. Uyu munsi kano kaganiro nabagejejeho kari kameze nk'aho ni ka karahanyuze, barahaciye rwose.